Ijambo ry'Imana riratubwira ngo: "Mwese abarushye n'abaremerewe, nimuze munsange, ndabaruhura." Ni ibiki bikuruhije muri iyi minsi? Sinabimenya, ariko icyo nzi cyo nicyo nuko nzi ko Yesu ashobora kubyikorera kandi akakuruhura. Urarushye, uraremerewe, abantu bose bararushye, bararemerewe, ariko dufite isezerano ry'uko abarushye n'abaremerewe bashobora gusanga Yesu akabaruhura. Tugomba gutangira kwiga gutumbira Imana aho gutumbira abantu, kuko abantu nubatumbira ukabahanga amaso bazaguhararuka, ariko nutumbira Yesu azakuruhura kandi azakugirira neza. Haleluya! Ni ukuvuga ngo uzi ikikuruhije, uzi intambara urwana, uzi ibibazo ufite. Umva, ni ukuvuga sanga Yesu akuruhure gusa, kuko ni we wenyine gusa ufite imbaraga zo kukuruhura. Umuntu ashobora kuba agukunda ariko ntiyashobora kukuruhura. Umuntu ashobora kuba agukunda ariko ntiyagukiza indwara ufite. Umuntu ashobora kuba akwitayeho ariko ntashobore kukurangiriza ikibazo. Ariko mu ijuru hari Imana ishobora kwikorera ikibazo cyawe kandi.